Ibihe byiza bakunzi bacu, turabasuhuje ndetse tubahaye n'ikaze. Iyi akaba ari KN Radio, isoko y'amakuru agezweho ndetse yizewe haba mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ni amakuru tubagezaho twabanje gukora ubugororangingo kugira ngo tuyabagezeho ameze neza, acukumbuye, hamwe n'itsinda rigari ry'abanyamakuru bacu. Hari amakuru rero meza cyane, meza cyane ku Banyarwanda. Hari amakuru yari avuga ko umurwa mukuru w'u Rwanda washyizwe mu mijyi ya mbere ikunzwe muri Afurika. Wakibaza ngo kubera iki u Rwanda, ko ari igihugu kitari kinini cyane, ni gute u Rwanda rwaruta imijyi myinshi iri muri Afurika gukundwa cyane? Wakibaza ngo uyu murwa mukuru w'u Rwanda wakundiwe iki? Kubera iki bawuhisemo mu mijyi ikunzwe muri Afurika? Icyo tubasaba nyaboneka ni ugukora subscribe. Ubwo ndavuga mwebwe mutarayikora, ni ukureba hano munsi y'inkuru ugakora subscribe cyangwa se s'abonner, maze ugakanda no kukazogera, ubwo ukaba wemeje iteka kuzahorana natwe kugira ngo uzajye ubona amakuru yose agisohoka. Niba warayikoze, turagushimiye cyane. Ikindi rero wakora ni like ndetse na share, ugasangiza abandi, ndetse ukanaduha comment cyangwa se igitekerezo. Rero mu kanya gato turarambura inkuru yacu, inkuru nziza cyane ivuga ko umurwa mukuru w'u Rwanda washyizwe mu mijyi ya mbere ikunzwe cyane hano muri Afurika. Nkwibutsa ko iyi ari KN Radio. Nongeye kubaha ikaze mu makuru yacu y'aka kanya, mbibutsa ko iyi ari KN Radio. Rero amakuru meza cyane, amakuru meza cyane ku Banyarwanda: umurwa mukuru w'u Rwanda washyizwe mu mijyi ya mbere ikunzwe cyane hano muri Afurika. Ni umujyi wa Kigali washyizwe ku mwanya wa gatanu mu mijyi 10 yashyizwe ku rutonde rw'imijyi ikunzwe cyane hano muri Afurika no mu Burasirazuba bwo Hagati. Hari ibyagendeweho rero umujyi w'u Rwanda cyangwa se umurwa mukuru w'u Rwanda ariwo Kigali ushyirwa kuri uru rutonde. Mu kuwushyiramo bavuga ko ari wo mujyi usukuye cyane muri Afurika, akaba aricyo cy'ingenzi bagendeyeho mu guhitamo uyu mujyi, kandi bakavuga ko uhuza abantu ndetse ngo ukungahaye ku biribwa n'ibinyobwa biryoshye, ukaba ufite umutekano ngo kandi w'ingirakamaro cyane, ngo by'umwihariko ku bawugenderera. Abakoze uru rutonde bagahamya ko icy'ingenzi bagendeyeho ko umujyi wa Kigali ari we murwa mukuru w'u Rwanda ufite umutekano kandi ngo ari ingirakamaro cyane, ngo cyane cyane ku bashyitsi bawugenderera. Uyu mwaka umujyi wa Kigali warazamutse ushyirwa ku mwanya wa gatanu mu mijyi ikunzwe muri Afurika ndetse no mu Burasirazuba bwo Hagati. Uru rutonde rukaba rwakozwe n'urubuga rwitwa Travel Leisure, akaba ari amatora yakozwe n'uru rubuga. Buri mwaka kandi, mbere y'uko hatangwa ibihembo bya World Best Award, hakorwa ubushakashatsi. Abasomyi b'uru rubuga basabwa gusangiza inararibonye yabo ku ngendo bakoze hirya no hino ku isi, bagatanga ibitekerezo kuri hoteli za mbere, amaresitora, imijyi, ibirwa ndetse n'amato atwara abagenzi, indege ndetse n'ibindi byinshi. Ibi byose bikaba bigenderwaho mu guhitamo imijyi myiza muri Afurika ndetse no mu Burasirazuba bwo Hagati. Umujyi wa Kigali bakaba barasanze harimo bimwe birimo kandi byiza, by'umwihariko ngo umutekano ndetse n'isuku irangwa muri uyu mujyi. Kuri ubu rero abasomyi barenga 185,000 b'urubuga rwa Travel Leisure barangije ubushakashatsi bwa 2024. Mu byagendeweho hatorwa imijyi ikunzwe harimo ibimenyetso nyaburanga, umuco, ibiribwa, imibanire y'abantu, imihahirane ndetse n'agaciro. Umujyi wa Marrakesh wo mu gihugu cya Maroc niwo waje ku mwanya wa mbere mu mijyi abasomyi batoye, ukaba uzwi cyane kugira ibice byinshi by'ubukerarugendo. Uyu mujyi uherereye muri Maroko urakundwa cyane kubera ufite ibice bimwe na bimwe bigaragaza umuco gakondo w'iki gihugu, ndetse ukagira n'ibindi bice bigaragaza iterambere ry'iki gihugu. Kigali, umurwa mukuru w'u Rwanda, iza ku mwanya wa gatanu. Abayitoye bayisobanuye nk'umujyi ufite isuku itangaje, utekanye, uteye imbere kandi ufitiye akamaro kanini cyane abawutuyemo, abawuturiye ndetse n'abawugendamo. Uyu mujyi wa Kigali, ariwo murwa mukuru w'u Rwanda, waje ku mwanya wa gatanu mu mijyi ikunzwe muri Afurika ndetse no mu Burasirazuba bwo Hagati. Mu matora yakozwe na ruriya rubuga, bakurikiranyije iriya mijyi yo muri Afurika no mu Burasirazuba bwo Hagati, bagaragaje ko umwanya wa mbere ari Marakeshi wo muri Maroko, ku mwanya wa kabiri ari Cape Town yo muri Afurika y'Epfo, ku mwanya wa gatatu ni Jerusalem yo muri Isiraheli, ku mwanya wa kane ni Dubai, ku mwanya wa gatanu ni umujyi wa Kigali, ku mwanya wa gatandatu ni Fez yo muri Maroko, ku mwanya wa karindwi Essaouira yo muri Maroko, ku mwanya wa munani ni Tel Aviv yo muri Isiraheli, ku mwanya wa cyenda ni Luxor yo mu Misiri, ku mwanya wa 10 ni Cairo nayo yo mu Misiri. Mwakoze cyane kubana natwe, amakuru yacu ni akagaruka. Icyo tubasaba nyaboneka ni inkunga yanyu ya subscribe kugira ngo iteka tujye tubana mu makuru yacu yose. Mukomeze kugira ibihe byiza.